yo bashatse kugerageza imana baje bazanye umugore yafashwe ari gusambana baravuga bati mwami twaje tuzanye uyu muntu nk'uko amategeko abivuga umuntu nk'uyu niyicwe nuko Yesu arababwira nimba rimwe muri mwebwe darabikora kuvavuka nabanze kumutera ibuye maze Yesu ararindira uyo mukenyezi bamwice cyukuri byari biteye isoni namwe mumve bose mu kugenda barahunga ikinera makenga nuko baje bazanye umugore umugabo babikoranye bakamurekaye makagenda ora korere cyane mwananje isi nuko yarahumanye kuko abagabo barajya imbwa nazo zikishura kuko abo bose bafungwa siko bose bakoze ibyaha iyo wirahiye ngo upfunge baca bakucirwa pirato burya abagabo bararya imbwa nazo zikishura koye suguangana nabakuru ibyabya bo birayishirwa nangingo nimwe yemibatsinda mbere nawo yo kwica umuntu ejo umva ngo yambitswizera anyuru gitunga rya leta nafungwe ngo baracyatohosa umukene nyarucari yitigitoki kukwa shonje Boe kwa mavo kimukongo Makaga pira yeme kunembo Ukuba kwisi bimaziki Ugami bgawe mana nibuze Chewi jisho janje mgananje Nira ngora chane kumenya Ibo nibibi kichisa uya Ikirogo ya charaguye Kinyereye kukitoki Kiti ya nyere yumufunzi Harakanu yeme uwarukanye Hora, horere chane mananje Isi nuko ya rahumanye Kukwa bakabo baraja Imga nazo zikishura Kukwa bose bafungwa Siko bose bakoze ibyaha Iyo wirahiye ngo upfunge Baca bakucirwa pirato Burya abagabo barajya Imbwa nazo zikishura Kijije imumyi Ime itigeze ibona Ariku yo musi ye mirabona Abaherezi bakuru ngo babyumve Aho kugira ngo banezerwe Batangura kujyagagura Yesu Ngo yakijije umuntu ku isabato Bashaka zo kuma umye Akazotungwa no guseka Kukira jo bakamufasha Batangure yeme kumuhonyanga Umukumukoresha ibyo bashatse Nukumugira umuja wabo Hora nukarire Joana hora Iyi si turiko yarahumanye
zagiye nanunge ari bumupume ora korere cyane mwanaje isinuko yarahumanye kuko abagabo barajya inganazo zikishura kuko abo bose bafungwa siko bose bakoze ibyaha iyo wirahiye ngufunge bacya bagucirwa pirani. Mukomere cyane n'umukunzi wanyu makunda baramukije nk'uko bisanzwe naringiza akanya ntaraza ahangaha nyine aha dufatira ijambo tukavuga icyo tubona cyo dutekereza cyangwa se tukinigura ariko kandi ni byiza nyuma y'aka karimbo rero kijisho rya bihehe iyi ndirimbo yo kugabana biragoye kugabana ngo munganye kugabana ntabwo byigeze byorohana babandi badusigurira mu bitabo byeranda ko mwijuru habaye intambara y'imyanya rero ntabwo iwacu byari kubura ntabwo ikibazo cya kigana nduga abantu bakomeza bihunza iki kintu turaya ngo tukivuge n'abana bato bazumve ko maze kubona ko bacyogeraho burimiro ikikaba impamvu itumvikana ariko buriya ndi kugenda mbifindura kandi ndi kugenda jyewe nihereza umucyo nifashishije ubutumwa abantu bama mu buryo butandukanye ariko mwumve ko no mu ijuru kugabana ngo mu byo byabyaye shitani n'imana ubundi ngo kera byari ibintu cyari ikintu kimwe shitani aririmbira imana rwose shitani ngo akaririmba mbese ngo amajwi ijana na makumyabiri ayasohorera rimwe urumva ko shitani ngo yari inanga nziza cyane ikindi abamarayika nyine bamureba akavuga turiya niwe uriya niwe choir master uriya niwe chef kinini hano mubambaza imana bakarimba bakagira gute shitani rero ngo nawe aza kureba nyina yavuga ati gute umuntu yaremwa ndahari aza kumenya ko umuntu yaremwa yavuga ati ntabwo bishoboka nta kuntu rwose nta kuntu ushobora kugenda ngo wiherere ureme umuntu utatubwiye ibyo ntibibaho urumva rero imvura aho zatangiriye mu ijuru naho induye myanya y'ubutegetsi nayo yateje ingorane ubwo rero makora ririmbye ngo ijisho rya bihehe bihehe nuko bivugwa muri iyo ndirimbo nyine nuko agakwavu karabirebye karibu ukuntu bihehe ivuze ati burya umuntu n'inkundi bagakubise bakubise bihehe urwara ijisho rinaganye agakwavu ati noneho ndagatoye nge ndabigira nte ati urazigabanya gute ati wowe urafata uruhande natwe dugabana izisigaye hari abandi bavuga ukundi bakavuga ngo twe turagabana urusato uruhu ngo nawe urye inka yose biterwa n'uko umuntu ashatse kubyumvikanisha ariko iwacu rero ikibazo cya kigana nduga ndagira ngo mbabwire ngo abantu bakuyeho Habyarimana ntabwo ari inkotanyi nta bushobozi zifite nta n'ubwenge zifite ahubwo abazikuyeho ntabwo inkotanyi zabibutse ntikubera iki mbisanishije abakuyeho Habyarimana bagashyira inkotanyi ntabwo inkotanyi zabibutse nta n'ubwo bakuyeho Habyarimana ngo bashyireho inkotanyi kubera ko bashaka inkotanyi nta n'ubwo inkotanyi zakuyeho Habyarimana kubera ko zamwangaga ahubwo ni ukubera ko Habyarimana wundi yari akiri muri wa muryo ubuyobozi bwa gihutu ubuyobozi bwasubiriye ubwasimbu bwakuye ingoma ya cyami ni gute rero Habyarimana burya yararinzwe n'Imana imyaka 20 yararinzwe n'Imana ndaje mbibereke ni kubera iki najyaga nibaza ngakomeza nibaza buri munsi kubera iki bavuga abanyenduga abanyagitarama cyane cyane abanyagitarama kubera iki kubera iki iki kintu buri gihe bakivuga ukabona ko nibo bafite akarabaro kurusha abandi bantu iyo mbivuga ngeruye mvanyeho agahukurnye kubera ko ntabwo nshaka kubivuga nk'ibyo byanyu uko mugenda mubivuga nufata abanyenduga ugahita ubakubira mu gatebo kamwe hari ikintu uzaba wirengagije ariko kandi twibuke ko induga niho hari
hafi y'ubwami babonye uko ubwami bwategekaga babonye imigirire babonye ibyiza ubwami babatwaye babonye ukuntu ubwami bikubiraga ibyo bintu byose rero buriya bari abantu mujye mubumva abo banyagutaro banyagitarama mujye mubumva kubera ko bo hari uko babonaga ibintu none rero byara naboroheye kujya hamwe ngo bacura kukana amavuga ati abavuna mwitu tugomba kubavana ku butegetsi kuko ntabwo twakomeza kukuba uku nguko bafite impamvu ntabwo bari bameze nk'ibusozo ibusozo babazaniraga abatware gusa he cyangwa ubu mu kinyaga babazaniraga abatware kwabwira ati rero nuko umutware wanyu n'uyu cyangwa umutware wa uyu nguyu umutware agomba kubatwara bakatura amaturo bumvaga bivuye ibwami wageraga ibwami yabaga ameze nk'umuntu aka kanya namugereranya gutera no nta hantu umuntu atagera ku isi aka kanya keretse muri Ukraine kwantuze kwa Putin ariko twibuke neza ko umuntu wageraga ibwami ntabwo abaga ari umuntu usanzwe bari abantu rero babanye ni babaye ihamba v'ibwami bareba kwikubira ku bwami bareba ugize bwa nabi gahato na hato byose barabireba abahungu rero bishyira hamwe ravuga ati tugomba gukuraho ubutegetsi ubwo bishyize hamwe biraborohera naho bahabye Imana bari barize kame mu bagendaga bavugana nk'abantu nyine batarabapiza nkatwe ariko cyane cyane hariya hantu impamvu ndi gutinda ahantu ndagira ngo bwa buryarya bw'umwejo ngo abanyenduga nabe n'indyarya ibyo bitwe tubivanaho isi tugezemo yaka kanya nta muntu w'indyarya ubaho ku isi ntawe ntandyarya ubaho ku isi kurusha umunyamerika nawe uko wabigira kose uko wakwibeshya kose yego abazungu bose bo muri West abo bazungu bose bo muri abo babanyaburaya abongereza n'ibiki bose ni indyarya ariko ugeze hano kagenda ubona umuntu agusekera agusekera ukagira ngo nta nakuzi kumbe yagize ubwo rabati iki kintu ukuntu gisa nabi n'ibizuru byacyo akagusegira kugira ngo akugushe neza yitambukire ntumurebe nabi abakubura inzira hano bagenda bashinyitse amenyo mu office n'ibiki ntabwo ari uko aragusekera ntakuzi ntazi niba wibabariye mwajya guhura biriya bintu genya mbireba nkamani busikoloji iba ariko iyo wapi ya noneho rero ubwo buryarya bw'abanyagitarama cyangwa bw'abanyendugagiye ntabwo mbubona ahubwo sinzi impamvu babihisha reka mbanze mbereke rero ikintu cya mbere nuko bamaze kunoganza uwo mugambi rero ba Yosefu Gitera abo ba Kayibanda n'abariya bagabo bose liste ndayifite hari umuntu wampaye liste hari n'indi nabonye uyu munsi nari narayisabye bashyizeho amaminisiteri gushyiramo minisiteri rero byabaye rya jisho rya bihehe bahanuganje umugambi bawushyira hamwe barangije abaminisitire muri minisiteri ngira ngo 12 minisiteri 8 zose zo muri kariya karere ngaho rwazi ngiryo pfundo abantu bakajya bababeshya ngo bakomeze babeshya ibindi bintu nuko bayafashe ya myanya yose ya umusaruro wa independence cyangwa se ya repubulika nuko ngo 2 bya 3 byari biri hariya hepfo okay muri niba rero yo muri 72 nuko nabonye ko hari muri abo bantu bari barimo ba Andreas batware ariko na Habyarimana yari arimo noneho hari igihe cyabayeho koko minisiteri 12 8 ari abo bantu ari abo bo mu gace kamwe abandi rero ntabwo babyishimiye kuva icyo gihe Kayibanda yafata ubutegetsi kugeza icyo gihe abandi bo ntabwo ntibabibona guko hari abandi bavuga atari aba bantu baraturyamiye kubivuga rero ntibabivuze ngo berure nabo babanaga n'abo bantu barabibonaga bati nibyo koko bashyize umugambi hamwe agize gute ariko kandi baraturyamiye nabo babaye nk'ibizambo bimara kwiba ikintu ubundi bikarasana bizira kugabana gusa kandi bitafashwe bigira gute byiba nuko rero baragenda bacura umugambi nawo guhirika bwa butegetsi mwitondere umuntu ufite imbunda mwitondere umusirikare
umusirikare rero habyara imana bwa butegetsi buvuyeho twibuke neza ko muri babantu ya miryango baba ministre tuvuge umunani wari wakira umunani bari bari 10 nabangahe twibuke neza ko abo bantu bari bafite imiryango yabo afite baramube afite bene nyina afite abana be bari bamaze gukurebaza nk'umuntu wari ufite umwana w'imyaka 10-12 muri 73 muri 90 muri 83 uwo mwana we amaze kugira imyaka ingahe amaze kugira imyaka 20-25 uwo mwana rero fata uwo umuryango umwe ufate baba ministre bose n'abantu bose bimvaga hahantu uko bangana shyiraho imiryango y'abana babo baramu babo bashiki babo bakuru babo base na ba nyina none ufata byakoroha ufashe igishushanyo cya arbre de la musique ugafata ugahera kuri ronde ukajya kuri croche ukava kuri croche ronde igahereza croche ebyiri zigahereza croche nyi zigahereza double croche zingahe umunane double croche zigaheza quadruple croche ibintu nk'ibyo urebe ukuntu amashami yari ameze none wumve ubunini bw'abo bantu n'uburyo bagombaga kubarwa kwigumura ku ngoma Habyarimana byari byoroshye n'umujinya bari bafite niyo kubwira umuntu ngo wiciye ngo hari iyindi mpozamarira wamo none kuzana gatekereza ko guhindura buya butegetsi byaba biciye mu nzira imwe cyangwa iyindi ibyo nta kudisikita nabo icyo kintu bo byoroheye inkotanyi kuko hari abantu benshi bari bababaye hari abantu benshi bari bashavuye kuba rero uyu munsi batavuga ntugire ngo niki nuko nabo n'ubundi bamwe bari muri ryapfuye keretse abantu babiri bavuga abandi nabo nuko umusaruro n'ubundi ntacyo byatanze turi mu yamarira uyu musirikare Habyarimana nawe amaze kubibona nawe ntabwo yari yoroshye amaze kubibona ko bakuyeho ubutegetsi kandi n'ibara rikagwa abantu bangana kuriya bakicwa nabo yahise yikubira igisirikare avuga ngo bariya batipe ndabazi igisirikare nawe araciyegereza cyari cyo kugira gute cyari cyo kurinda ubutegetsi bwe imyanya baragabana baragabana ariko mu gisirikare akavuga ati oya ngicyo kintu cyabiteye ibi bintu rero byo kugabana ubutegetsi n'ubundi dore aho bitugejeje ndababwiza ukuri ko n'ubundi n'inkotanyi kuba zigeze aka kanya bimeze uko ni ukubera ko ibyaha bakoze cyangwa ibyo bashobora kuryozwa ufashe igisirikare ukagivangamo abahutu batwa n'abatutsi ntabwo baba bakiriho aka kanya noneho rero inkotanyi nazo zarabaze tuti oya abofisiye abantu bose bakora mu ofisi bagomba kuba ari babandi tuzi babandi bamenye umureti babandi twajyanaga mu manama babandi twakoranaga ibi ngibyo rero uko byagenze tutagiye kureba ikibazo cya Kigana Nduga ntabwo ari ukuvuga ngo ni umukigo uwo ari we wese ntabwo ari ukuvuga ngo ni umunyenduga uwo ari wese ahubwo abantu bari bari muri ariya maminisiteri bari barahawe imyanya ikomeye ku ngoma ya Kayibanda babihombeyemo bariciwe abandi babimpfubyi abandi baba bapfakazi nibo bagatsize rero baravuga ati nta kuntu bashaka kutwaka Repubulika yacu ntibishoboka nibaho banarangiza bakatwicira ati ntibishoboka noneho bo icyo gihe irumva ko igisirikare abari bakiye urumva nibandi nabo bashirira mu gahinda batoya abandi nabo mu majyaruguru ibyo tubitirira byose ngo narakigaho ya ahubwo babandi rero bari bakikije shefu kinini wa Repubulika Habyarimana nabo baba binjiye muri ya dosiye ku bari bayirimo ko ntabwo ari kukwangaje uko nguko gusa kuko ntamye ko niba icyo gihe izo ministeri bwo bazigabanaga
sinibaza ko sinzi niba mu majyaruguru hari harimo abo ba ministri bangahe ntabyo namenya ariko niba bigaragaye ko ubutegetsi bwikubuye n'abantu mu gace kamwe igisirikare kikubigwa n'abandi byanze bikunze byagomba kuzabyara intambara ikibazo rero aka kanya turabigeraho abantu bagakwepa ntibashake kubivuga kuko n'ubundi n'ubundi n'ibyanyu ninjye mbabwira ni yandirimbo gukura abyara imana ugahereza umusada Kagame inkotanyi umva ntacyo ubukoze rwose ni kwitera agahinda kabiri dore ngiki kibazo ahantu kiri ubwo ko abantu badashaka kugaragara ni kubera ko ntibashaka kugaragaza uruhare rwabo yewe akaba ariyo mpamvu nshimira madamu n'akazi gabo baravuga abatavuga nibo babye ko madamu agaragaza akababaro akaba ati jewe papa yamaze igihe abunze n'inkotanyi zije zigira zite ziramwica urumva ko uwo murwango umusobanuro umuhereza ibindi busobanuro byakugora ntabwo rero ngiye kujya kure ntabwo ngiye kurambira reka ndekere iki kiganiro ahangaha n'ubundi kiracyakomeza ejo nzashakisha uburyo cyangwa wundi munsi nashakisha uburyo nabona amazina noneho neza nkayaba nayafisha cyangwa nkayasoma ariko abakuyeho Habyarimana iyo bataza kugira iriya miryango ntacyo bari kuzapfa bagezeho inkotanyi n'uyu munsi ziba zikidunaduna ariko kubera ko zasanze hari agahinda n'umujinya byaroroshye cyane murakoze mugire igihe cyiza mubitekerezeho iki ni igitekerezo cyanjye ntabwo ari ihamenzanye ariko niko jyewe ibintu mbibona kuko bikomeje kuba mu bwiru n'ubwihisho cyane igihe kirekire ubwo rero uwagire ibindi andusha nawe yabinyongereho muri commentaire naho abavuga ngo barishyuranye ngo kimwe ngo ku kindi ngo na Kagame nawe ngo ni umunyenduga ngo yishe Habyarimana hoya rwose ibyo bintu bari kuyobya uburari nta muri abo bantu Kagame rwose ntabwo yaje ateye u Rwanda kugira ngo akureho Habyarimana kubera ko Habyarimana yishe Kayibanda hoya ahubwo Kagame wari kuba muhereza bombi bahari n'abana babo nabo ba ministre bose yari kubica n'ubundi uko niko kuri ubwo rero murakoze musigare mubitekerezaho ku matari zanyu ndazikeneye hanyuma rero nk'uko mbibabwiye dore nguko uko byoroheye barayabicanye kugera ku butegetsi bivanye n'amakosa yabayeho bwa mbere agatuma umujinya wa bamwe ukingurira umwicanyi Paul Kagame n'ingoma ye ubundi bagakindagura abanyarwanda murakoze turi kumwe na hejo